murakoze Pacifique Karekezi tugiye gukomeza inyigisho zacu zihema ry'ibonaniro ubushize twari twabonye twari turi kureba amabuye atatu yari agize ihema ry'ibonaniro tuvuga ko ayo yose ashushanya Yesu Kristo none ubu tugiye kureba amabara ane yari agize umwenda ukinga wawita umwenda ukinga cyangwa umwenda ukingiriza ni kateni cyangwa ni umwenda wabaga uri ku muryango w'ihema ry'ibonaniro ariko wabaga no ku muryango w'urugo rw'inyuma noneho ukaba no ku muryango wahera cyane tuzagenda tubireba uko tuzarushaho kugenda twinjira mu ihema ry'ibonaniro rero ayo mabara nane rimwe ni umukara wa kabayonga ari bwo bururu akaba n'umuhemba n'umuhengeri ndetse n'ibitare byiza uyu munsi turareba umukara wa kabayonga ari bwo bururu turasoma mu kuva 24 umurongo wa 10 aho havuga ngo bareba imana y'abisirayeli munsi y'ibirenge byayo hameze nk'amabuye yashashwe ya safiro ibonerana ihwanye n'ijuru ry'umubyemure ubwaryo bareba imana y'abisirayeli munsi y'ibirenge byayo hameze nk'amabuye yashashwe ya safiro ibonerana ihwanye n'ijuru ry'umubyemure ubwaryo hano ni cya gihe Mose yari azamutse ku musozi Imana yamubwiye kuzana n'abandi bakuru 70 barimo ndumva na Aroni ndetse na Yosuwa none ngo bataragera ku musozi hejuru Imana irabiyereka ariko ngo mu kubiyereka babonye munsi y'ibirenge by'Imana hari pavoma ikozwe n'amabuye ya safiro ikozwe n'ibara risa n'amabuye ya safiro kandi tuzi ko safiro ni ibara ry'ubururu ariko banabisobanuye baravuga ngo ihwanye n'ijuru ry'umubyemure ubwaryo babonaga iyo pavoma imeze nk'ijuru ry'umubyemure kuba ari umubyemure ubwo ni ukuvuga ko ryakayanganaga cyangwa se ryarabagiranaga cyangwa se ryari rikubye ni ibuye rya safiro ariko rikubye kandi turabizi ko niyo mu buzima busanzwe iyo urebye hejuru ureba ku ijuru nta bicu bihari riba ari ubururu ni naryo bara ry'amazi amazi agaragara ari ubururu nk'iyo uyarebeye kure rero hano iri bara ry'ubururu rigaragaza ijuru rivuga ijuru rero rikaba ritwibutsa ko Yesu Kristo yavuye mu ijuru cyangwa se itubwira ko Yesu Kristo ari Imana ijana ku ijana Yesu Kristo afite nature ni Imana kuko muri Yohana igice cya mbere avuga ngo jambo yabaye umuntu yawe jambo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana muri Yohana igice cya mbere Yesu Kristo rero ni Imana ni Imana mu mwuzuro wayo mu kuzura kwayo kuko mu Bakolosayi turaza kwabona ahavuga ngo kuko Imana yashimye ko kuzura kwayo kose Imana yashimye ko kuzura kwayo kose kuba muri Yesu Kristo Yesu ni Imana ni nawe jambo gutyo tubibone gutyo noneho niba hari Imana hari n'abantu ko iyo utari umuntu uburi Imana nizo natire ebyiri zibaho iyo abantu atari abisi baba ari abijuru abisi ni abantu abijuru ni Imana uw'ijuru ni Imana reka tubirebe muri Yohana 8:28 aho Yesu aho handitse ngo arababwira ati mwe mukomoka hasi jyewe nkomoka hejuru mwe muri ab'iyisi ariko jyewe si ndi uw'iyisi aba bantu cyangwa se iriteraniro Yesu yari ari kwigishamo ryari ririmo abantu bafite nature ebyiri hari harimo abisi ariko hari harimo n'uw'ijuru yababwiye ngo mwe mukomoka hasi muri itaka ariko njye suko ngende uw'ijuru no muri Yohana 3:23
gatatu mirongo itatu na rimwe, Yohana yaravuze ngo uwavuye mu ijuru ni usumba byose, naho uwo mu isi we n'uw'isi nyine, kandi n'ibyo avuga n'iby'isi, uwavuye mu ijuru ni usumba byose. Aya magambo Yohana yari yavuze ubwo yari ari kubatiriza muri Ayinoni bugufi bw'Isarimu. Noneho abigishwa be baza kumubwira ngo wa wundi wabatije dore nguriya ari hakurya ya Yorodani nawe arimo arigisha kandi arimo aranabatiza. Mu yandi magambo abigishwa ba Yohana bari bamubwiye ngo umurimo wacu bawutwaye kandi niwe wakoze amakosa kuko waramuhamije none abantu bamukurikiye. Ariko Yohana abasubiza amagambo y'ubwenge cyane. Turayasoma muri Yohana ibice bitatu duhere ku murongo wa 27. Yohana arabasubiza ati ntacyo umuntu yashobora kwihubwe keretse yagihawe kivuye mu ijuru. Nta kintu umuntu ubwe abasha kwiha. Mu yandi magambo Yohana yarababwiye ngo kuba twigisha, kuba tubatiza ntago ari ibyacu, nta nibyo twahawe bivuye mu ijuru. Icyama abakristo b'uyu munsi tukabimenya na Pawulo yabibwiye Abakorino igice cya mbere, Abakorino ba mbere igice cya mbere, arababwira ngo mbese niki mufite mutahawe, kuko barimo birata impano bafite ku itorero ry'ikono ryari rifite impano nyinshi. Noneho Pawulo arababwira ngo mbese niki mufite mutahawe, none se niba mwaragihawe niki gituma mwirata nk'abatagihawe? Ibintu dukora, kuvuga ubutumwa, kuririmba, guhanura, pasteri, iyo mirimo ntago ari iyacu, ahubwo ntacyo umuntu abasha kwihubwa keretse yagihawe kivuye mu ijuru. Pawulo yandikiye Abakorino arababwira ngo munsengere, mudusengere kugira ngo impano twaheshejwe na benshi abenshi bayishimira Imana ku bwacu. Impano umuntu aba afite kugira ngo akorere Imana ntago ari we, nta nubwo aba yarayihawe ku bwe, ahubwo aba yarayihawe ku bwa benshi kugira ngo abenshi bayishimire Imana, we ntago ari iye. Ariko hari abantu benshi bagira ngo ni izabo. Oya, ni na mpamvu Yohana hano aravuze ngo nta cyo umuntu abasha kwihubwe niba tubatiza ni impano twahawe. Rero mwigirire ishyari uriya wundi. 28, namwe murambera abagabo yuko navuze ati sije Kristo ahubwo natumwe kumubanziriza. Uwo mugeni asanga niwe mukwe, kandi umuranga iyo ahagaze iruhande rw'umukwe amwumva anezezwa n'ijwi rye, none uwo munezero wanjye mwinshi cyane urasohoye. Yohana abwiye abigishwa be arababwiye ati njye burya ibyo navugaga nari umuranga, ariko umukwe n'uriye. Mu yandi magambo mumbabariye cyangwa mumfashije mwamvaho mugasanga umukwe. Yohana ntiyari afite ubutumwa bwikururiraho abantu, yari afite ubutumwa bw'umuranga uhuza abantu n'umukwe. Nuko rivuga butumwa rigomba kugenda, abavuga butumwa ni abaranga bahuza abantu n'umukwe Kristo Yesu. Ntabwo umuntu avuga ngo bamukurikire, ngo bamushake, ngo bamurebe, ahubwo message dufite nihuza abantu n'umukwe ari we Kristo Yesu. Na Yohana aravuze avuga ngo njye nari umuranga, kandi umuranga ihagaze imbere y'umukwe amwumva aranezerwa, umunezero wanjye wasohoye. Na mu yandi magambo ari kubwira bano bigishwa ababwiye ati mwishaka gukipinga umurimo wacu no kumva ko nta wundi wawujyamo, ahubwo warangiye, ubu tugomba kuyoboka twese, tugomba kuyoboka Yesu Kristo. 29, aya 30, Yohana aravuga ngo uwakwiriye gukuzwa naho njye nkwiriye kwicisha, nkwiriye gucishwa bugufi. Icyama abantu twese tukagira uyu mutima wa Yohana, uwo Yesu akwiriye gukuzwa naho twe dukwiriye gucishwa bugufi. 31 niho yavuze wa murongo avuga ngo uwavuye mu ijuru ni usumba byose, naho uwo mu isi we n'uw'isi nyine, n'ibyo avuga n'iby'isi, uwavuye mu ijuru ni usumba byose, kandi ibyo yabonye n'ibyo yumvise n'ibyo ahamya, nyamara nta wemera ibyo ahamya. Uwemera ibyo ahamya aba yemeye n'uko n'Imana ari inyakuri. Uwatumwe n'Imana avuga amagambo yayo, kuko Imana idatanga umwuka imugeze. Sakunda umwana we kandi yamweguriye byose, uwizera uwo mwana aba abonye ubugingo buhoraho, ariko utumvira uwo mwana ntazabona ubugingo, ahubwo umujinya w'Imana uguma kuri we.
Hano harimo ibintu nka bitatu nshaka kuvuga. Hano icya mbere, Yohana ari kugaragaza ko message afite n'iyisi nawe n'uwisi, rero abantu ntibagomba kumukurikira. Ahubwo we ari kubarangira uwavuye mu ijuru. Aturiya wavuye mu ijuru, mubari we mureba, mubari we musanga, kuko n'ibintu ari kuvuga si iby'isi we, ni iby'ijuru. Kandi ndabibutsa ko nta kintu kiri mu isi gishobora gukiza ab'isi, ahubwo ab'isi bagombaga gukizwa n'ikintu giturutse mu ijuru, cyangwa se n'umuntu uturutse mu ijuru, cyangwa se na message iturutse mu ijuru. Yohana yari kubabwira ati mwindeba, kandi uyu Yohana uri kuvuga ngo mwindeba, kuko nduwisi nibyo mvuga n'iby'isi. Niwe Yesu yahamije arababwira ngo mubabyawe n'umugore nta muntu n'umwe uruta Yohana umubatiza. Aravuga ngo ubuhanuzi, abahanuzi n'amategeko byahanuye kugera ku gihe cya Yohana umubatiza. Uhereye ku gihe cya Yohana umubatiza, ubwami bw'Imana buratwaranirwa kandi intwarane zibugishamo imbaraga. Hari naho Yesu yavuze ngo yari itabaza rya karimurika, ndetse namwe mwamaze igihe gito mwishimira umucyo we. Ruvuga ngo Yohana umubatiza ntabwo yari umuntu usanzwe, ariko arahamije ngo ibintu mfite, ibintu ndi kuvuga ni iby'isi. Ni ibiki Yohana umubatiza yigishaga? Yohana umubatiza yari afite misiyo yo gutsinda abantu akoresheje amategeko, akabemeza ko ari abanyabyaha kugira ngo batumbire ukize ibyaha uzaza. Nibyo niyo mpamvu yajyaga abona abafarisayo akavuga ati mwe mu bafarisayo, ninde wababuriye ngo muhunge umujinya uzatera? Nuko rero mwera imbuto zikwiriye abihane. Ariko Yohana kuko yari azi ko ibyo ni ibintu by'isi, ariko hari uje afite mesaje yo mu ijuru. Aravuga ngo rero njye nduw'isi mwinkurikira, nta n'ibintu mfite, sinanageze mu ijuru, sinanavuyeyo, ahubwo hari uwaje avuye mu ijuru, aba ari wo mureba. Icya kabiri nshaka kuvuga muri iyi mirongo ni uko Yohana yavuze ngo uwavuye mu ijuru cyangwa se uwatumwe n'Imana avuga amagambo y'Imana. Uwo ninde? Ni Yesu Kristo, niwe watumwe n'Imana. Rero afite mesaje y'Imana ngo kuko Imana idatanga umwuka wayo imugeze. Ayo magambo y'Imana ari kuvuga ayavugishwa n'umwuka w'Imana umuri bo, kuko mu gutanga umwuka Imana nta kigero igira, ntacyo pe. Hari abantu bashaka kuzura umwuka wa runaka ngo ungana ngo no, Imana kantite y'umwuka wose ushobora kwifuza gufata yawuguha. Uwatumwe n'Imana avuga amagambo y'Imana, kuko Imana idatanga umwuka wayo imugeze. Muri Tito ibice bitatu Pawulo yaravuze ngo uwo yawuhaye Yesu Kristo kugira ngo awuducunshumurireho. Ni ugucunshumura, nta kubara. Imana icunshumura umwuka wayo ku kigero wowe ushoboye gutwara, ku kigero ushobora kujyana. Icya gatatu muri aya magambo havuga ngo uwizera, ku murongo wa 36, uwizera uwo mwana aba abonye ubugingo buhoraho. Ariko utumvira, urumva ni inshinga ebyiri zitandukanye. Uwizera abonye ubugingo buhoraho, ariko utumvira nta bugingo buhoraho afite. Mu yandi magambo uyu murongo ushatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga ko iyo wizeye umwana w'Imana, amarembo yo kuba wabona ubugingo buhoraho abafunguwe. Ubu ubaye umukandida. Ariko utamwumviye nta bugingo buhoraho ubufite. Ugomba kwizera umwana w'Imana ugafungurirwa ubugingo buhoraho, hanyuma ukanamwumvira ukaba mu bugingo buhoraho. Kuko iyo utamwizeye nta bugingo, ariko no kumwumvira nabyo bihesha ubugingo. Uwizera umwana w'Imana nta abafite ubugingo, utamwumvira nta bugingo agira. Tugomba kwizera ariko tukanumvira. Ese niki twumvira? Niki twumvira? Twarizeye duhabwa ubugingo. Dusabwa no gukomeza kumvira iyo mesaje. Abaheburayo 1:2 haravuga ngo ubwo ijambo ryavugiye Abaheburayo ibice 2:1, haravuga ngo nicyo gituma dukwiriye kugira umwete wo gukomeza kwita ku byo twumvise, kugira ngo tudatembanwa tukabivamo. Twarabyumvise, turizera mesaje, duhabwa ubugingo buhoraho, ariko dukwiriye kugira umwete wo gukomeza muri ibyo.
dukwiriye kugira umwete wo gukomeza kwiyita ku byo twumvise, kuko gutembanwa ukabivamo byo birashoboka aha hantu tuhumve, kugira ngo tudatembanwa tukabivamo. Umurongo wa kabiri uravuga ngo niba ubutumwa bwahawe abamarayika gutyo, niba ubutumwa, niba amategeko yavuzwe mu kanwa k'abamarayika yarakomejwe kandi bikiturwa igihano kibikwiriye ku batarayumviye, umwanditsi wa Heburayi yakomeza avuga ngo twe tuzarokoka dute nitwirengagiza ubutumwa bwabanje kuvugwa na Yesu Kristo, hanyuma tukabuhamirizwa n'abamwumvise. Ibyo ibituruka mu kanwa ka Yesu Kristo ni ubutumwa bwiza. Tuzarokoka dute nitwirengagiza agakiza kavuzwe n'ibyo avuga. Tugomba gukomeza kumvira iby'ako gakiza tukabibamo, tukaba ari byo tugenderamo kugira ngo tudatembanwa tukabivamo. Nibyo rero uyu Yohana avuze avuga ngo uwizeye ahabwa ubugingo, ariko utumvira umwana w'Imana nta bugingo afite. Nyuma yo kwizera Kristo dutegetswe no gukomeza kumwumvira, tugakomeza kumvira iby'ako gakiza ke, ako gakiza ari kuvuga yavanye mu ijuru cyangwa se yumvise mu ijuru. Rero hano Yohana yagaragaje ko hari abantu babiri, hari abantu b'isi ariko hari n'abantu b'ijuru, hari n'umuntu w'ijuru uwo twabonye n'umwe ni Yesu Kristo, niwe w'ijuru. Yohana 6:33 havuga ngo kuko umutsima w'Imana ari umanuka uva mu ijuru ugahaba ari mu isi ubugingo. Amena, ikizakubwira ko umutsima wavuye ku Mana, umutsima uva ku Mana, ni uko uzahaba ari mu isi ubugingo, kandi uwo mutsima utanga ubugingo turawuzi ni Yesu Kristo gusa. Indi mitsima yose, kuko umutsima hano ufite sembole y'ijambo ry'Imana, indi mitsima, andi magambo twumva atarimo Kristo ntago ava ku Mana, kuko ntashobora gutanga ubugingo. Ubwo turagaruka ku mategeko, kuko amategeko atashoboraga gutanga ubugingo, ntago yashoboraga gutanga ubugingo. Ubwo nayo ntago yavuye ku Mana, reka tubivuge gutyo. Kubera iki? Amategeko ndabisobanura neza mu nyumve. Abantu Imana yatanze amategeko nk'uko yatanze umwami, ntago bwari ubushake bw'Imana, tuhumve neza, guha Abisirayeli umwami, ariko kuko bashize ngo barashaka umwami, Imana ibaha umwami, inabwira Samweli ati ntago ari we banze nige banze, inababwira ibintu byose umwami azabakorera. Rero Imana ntabwo yashakaga, nubwo umwami yimitswe na Samweli atumwe n'Imana, ariko ntibyavuye mu bushake bw'Imana kwa Abisirayeli umwami. Niyo mpamvu umwami bivugwa ko yavuye mu bushake bw'abantu, yavuye mu bushake bw'abantu, ariko yimikwa n'Imana kuko ibyo bashakaga yarabibakoreye. N'amategeko ni muri ubwo buryo yaje, kuko bari bageze hariya muri buriya butayu bwa Sinayi babashaka bashaka icyabayobora, bashaka gutyo bituruka mu bushake bwabo. Mose aragenda Imana irayamuha, bagire gutya na gutya, bakore gutya, Imana irayabaha, ndetse message arenga 600 irayabaha. Ariko mu by'ukuri uhereye mbere na mbere, uhereye kera kose, ubushake bw'Imana ni kwari ugukiza abantu inyuze mu mategeko. Nibyo Pawulo avuga ko uhereye ku kuremwa kw'isi Imana yari yariteguriye agakiza gahishwa na Yesu Kristo. Niyo mpamvu rero hano ndumva bisobanutse uko ni nako buriya n'abariya bantu 12 bagiye gutata igihugu, nabyo ntabwo bwari ubushake bw'Imana ngo bajye gutata, ahubwo bo bashakaga kubanza kujya kureba icyo gihugu ukuntu kimeze, kuko ubwoba deja bwari bwamaze kubafata. Baravuga ati ngaho basi nimugende mutate murebe, baragenda bahita bazana inkuru mbi. Rero ibyo bintu bitatu ni ibintu Imana yagiye ikorera abantu, ariko bivuye mu bushake bwabo bivuye mu bushake bwabo, hanyuma Imana ikabikora. Ni nayo mpamvu Yesu anavuze ngo umutima uva ku Mana gusa, umutima uva ku Mana ni umutima ushobora guhesha abari mu isi ubugingo. Ibyo Imana yahereye kera ishaka, ibyo Imana yifuzaga, inzira Imana yari yaragennye
yari inzira ishobora guhesha abari mu isi ubugingo, kandi nta wundi agakiza kabone, nta n'indi nzira y'ubugingo tuzi uretse Yesu Kristo. Icyakora amategeko yaraje ngo agera ku gihe cyo gutunganywa, agera ku gihe cyo gutungana kugira ngo agaragaze icyaha icyo ari cyo, kuko bashakaga ibyo bakurikiza, bashakaga ibyo ko bagira icyo bakora, bashakaga ko bagira icyo bakora kugira ngo bagende cyangwa se banezeze Imana. Imana irayabaha, ariko ibizi neza ko badashobora kuyakurikiza. Ndumva bisa nk'ibisobanutse neza. Yesu hano yavuze ngo kuko umutsima w'Imana ari umanuka uva mu ijuru ugahaba ari mu isi ubugingo. 6:51, ubwo ni Yohana mvuze, yaravuze ngo nijye mutsima wavuye mu ijuru. Umuntu uryo mutsima azabaho iteka ryose, kandi umutsima nzatanga ku bw'abari mu isi kugira ngo babone ubugingo ni umubiri wanjye. Rero Yesu niwe wavuye mu ijuru, abandi bose ni ab'isi, kandi ibyo bavuga ni iby'isi. Iby'isi ni ibihe? Twabonye impamvu amategeko ari ay'isi, ari ay'ab'isi. Nubwo yavuye ku Mana, Pawulo ahamya mu Baroma ngo ni umucyo, amategeko ni ayera, yahawe abantu aturutse ku Mana, kuko Imana yayahaye abamarayika bayashyira mu ntoki z'umuhuza, niko Pawulo yanditse mu Bagalatiya. Ariko yaravuye mu bushake bw'abantu bashakaga amategeko yo kubagenga. Rero Imana irayabaha. Nuko rero tubonye ko hari abantu b'isi badashobora kubonerwamo agakiza. Niyo umuntu wiringira umuntu w'isi udashobora kubonerwamo, bari muri Zaburi, ntihakagire uwiringira umuntu kuko nta muntu ushobora kubonerwamo agakiza. Rero aba b'isi bafite n'inyigisho z'isi, arizo z'amategeko, arizo tugenda tubona. Izo ngizo muri Yohana 3:12 havuga ngo ubwo nababwiye iby'isi nimwemere, nimbabwira iby'ijuru muzemera mute. Ahari uyu murongo wasobanura ibintu maze kuvuga. Iby'isi Yesu yarabwiye Nikodemu hano muri Yohana 3 ni ibihe? Ni biriya. Ni Yesu wabivuze, kuko Yesu niwe Mana, yabivuze ariko ari iby'isi abizi. Bari bifuje ko byaturutse muri kamere y'umuntu ushaka ko Imana imubwira uko yitwara. Imana yamubwiye mu buryo cyangwa se mu rwego rwe, niyo mpamvu biri kwitwa iby'isi. Yesu yavuze ngo nababwiye iby'isi ariko nabyo ntimwabyemeye, kuko tuzi ko amategeko n'ubundi nayo batayemeye, ahubwo bagiye bayatera ishoti bakayihorera, bakayareka, bakayirengagiza, ari nabyo byavuyemo ko bajyanwa i Babuloni. Yesu yaravuze ngo yirobe Nikodemu, mwebwe nababwiye iby'isi ntimwabyemera. Ariko noneho nzanye indi mesaje, nzanye indi y'ijuru. Hari inyigisho z'isi, hari n'inyigisho z'ijuru. Rero Yesu afite ikibazo ko yababwiye iby'isi ntibabyemera. Ese ko agiye kubabwira iby'ijuru, ibintu bifite frekanse y'ijuru, bari buze kubyumva, kandi n'iby'isi byarabagoye. Nicyo kibazo Yesu yari ari kubaza hano, abaza Nikodemu. Iby'isi niyo mategeko, ni nacyo Bibiliya yita umubiri, kuko aya mategeko akora kuri nivo y'umubiri, ntago arenga umubiri, ntago afata umwuka, akora kuri nivo y'umubiri. Ni amategeko abwira umubiri ngo kora gutya na gutya na gutya. Kandi nabwo aya mategeko ni nk'uko wabwira imbwa ngo urire igiti. Muri kamere y'imbwa ntihabamo kurira igiti. Rero uramutse uvuze ngo imbwa itazurira igiti tuzayica, zose wazimara, kuko imbwa ntishobora kurira igiti. Hari umuntu watubwiye ngo umunsi uzabona imbwa yuriye igiti uzamenye ko hari uwayisunitse, hari uwayurise, kuko imbwa ntiyurira igiti. Uko ni nako Imana yatanze amategeko yo mu buryo bw'umubiri, ariko umubiri ntiwashobora no kuyubahiriza, ntabwo byashoboraga gukunda kugeza igihe. Yeye, nari ndi kuvuga ukuntu iby'isi ariyo mategeko, ariyo mubiri, ariyo rupfu. Turabibona mu Bakorinto 2:3. None iby'ijuru Yesu yari ari kubwira Nikodemu ni ubutumwa bwiza, ari nabyo mwuka, aribyo Pawulo yita mu Bakorinto 2:3 ngo ni inyigisho z'umwuka. Izi nyigisho z'amategeko nizo z'urupfu, zitera gucirwaho iteka. Ariko hari inyigisho zo mu ijuru arizo z'umwuka, zihesha ubugingo buhoraho. Rero inyigisho z'isi zitandukanye n'inyigisho z'ijuru. Inyigisho z'isi zifitwe n'ab'isi bavutse kuri Adamu wa mbere, ariko inyigisho z'ijuru zifite n'uw'ijuru wakomotse mu ijuru.
wakomotse mu ijuru. Noneho Yohana gatatu cumi na gatatu turacyari muri cya kiganiro Yesu yagiranye na Nikodemo, yaramubwiye ngo ntabwo azamutse ngo ajye mu ijuru keretse umwana w'umuntu wavuye mu ijuru akaza mu isi. Ibi bihita bikuraho ikintu kivuga ngo ba Eliya n'ab'intoki bagiye mu ijuru. Bibiliya ivuga ngo Eliya yabaye taken away, yarimuwe. Ni nayo mvuga ikoreshwa kuri Enoki ngo nuko Imana iramwimura kandi ntiyagaragara kuko kwehamijwe ko yizeye. Ariko Bibiliya ntago specifying itubwira ahantu bagiye. Na Eliya yabaye taken away, yarajyanywe ariko ntago ari mu ijuru ku ntebe y'Imana. Ntago ari kuko Yesu aravuze ngo nta wigeze azamuka ngo ajye mu ijuru kugeza igihe umwana w'umuntu yamanukiye akaza mu isi avuye mu ijuru. Yesu anashatse kuvuga ko nta handi hantu ushobora gukura izi nyigisho z'ijuru z'ubushake bw'Imana zuzuyemo ubumana uretse mu mwana wayo gusa ari we Yesu Kristo. Nta wundi wigeze azamuka ngo ajye mu ijuru uretse umwana w'umuntu wamanutse akaza mu ijuru. Hari kandi izo nyigisho cyangwa se ibyo by'ijuru turi kumukara wa kabayonga, ibyo by'ijuru nta wundi muntu byigisha uretse Imana. Muri Mariko icumi cumi na karindwi haravuga ngo ageze mu nzira umuntu azahari yirukanka aramupfukamira aramubaza ati mwigisha mwiza nkora iki ngo ndagwe cyangwa ngo mbone ubugingo mbone kuragwa ubugingo buhoraho? Yesu nawe aramusubiza ati unyitira iki mwiza? Nta mwiza keretse umwe, niwe Mana. Hano Yesu ya mbere yo gusubiza ikintu bamubajije abanje gutanga icyo bita clarification ku mwigisha mwiza. Yakosoye iryo jambo ngira ngo natwe turikosore. Yesu uyu muntu yaraje avuga ngo mwigisha mwiza, Yesu aravuga ngo bucecetse kuko nambaye umubiri winyita mwigisha mwiza. Umwigisha mwiza ni Imana. Ibi bintu nibyo Luteri yakosoraga. Ngo ni gute mufata abantu mukumva ko ibintu bavuze nta kosa ririmo? Ba Saint Augustin, Saint Benoit bariya bisa abatagatifu? No, ndabizi natwe hari abantu tuba twumva ko mu bintu bavuze byose nta kosa rishobora kubamo. Nyamara nta mwigisha mwiza ubaho uretse Imana yonyine. Niyo mpamvu ngo Pawulo ageze imbere ya ngo yarigishaga abantu b'ibero y'abagasubira mu byanditswe kugira ngo barebe n'ibintu Pawulo yavuze ari byo. Nta mwigisha Yohana wa mbere kabiri makumyabiri yaravuze ngo nicyo gituma mudagikeneye ubigisha kuko gusigwa mwasizwe kubigisha ibintu byose. Rero bene data, musomba Bibiliya yawe usabe umwuka ari we mwigisha mwiza agusobanurire kuko nta muntu uba ku isi ushobora kuvuga ukuri ijana ku ijana. Ntawe, nta mwigisha mwiza uba ku isi. Simvuze ngo mureke gukurikira abigisha abantu Imana yahaye impano yo kwigisha, ariko ibyo bavuga bigenzuza ijambo. Usenge umwuka we, usenge usaba umwuka wera aguha umucyo kuri icyo kintu. Kandi no mu bigisha mwita bakomeye, numara gusenga no gusoma hari ibyo uzajya ubona bavuze ari byo, n'ibindi umwuka azajya kubwira ati bisi byo. Yego rero Yesu izo nyigisho cyangwa se ubwo iyo mesaje ivuye mu ijuru nta wundi muntu uyifite, nta n'undi uyigisha uretse umwuka w'Imana. Niyo mpamvu mu Bakorinto wa mbere cumi na gatanu n'ahandi muzabibona Pawulo yajyaga avuga ngo ibyo twumvise nibyo tubabwiye. Ubutumwa twahawe nibwo tubahaye. Twabanje kumva ko Yesu yapfira ibyaha by'abantu turaza turabibabwira, ko yazutse turabibabwira. Nuko Makorinto wa mbere cumi na gatanu inyigisho Pawulo yatangaga ni inyigisho yahawe n'Imana. No mu Bagalatiya igice cya mbere bavuga ngo ibyo nigisha si iby'abantu, ubutumwa mbwiriza si ubw'abantu kuko sinabuhawe n'umuntu ahubwo nabwiherewe na Yesu Kristo ubwe. Rero n'abigisha bisaba ko baba bahawe na nyirabyo kuko niwe wenyine ushobora kubyigisha. Amen. Rero niwe wenyine ushobora kubyigisha.
noneho twabonye ko hari abantu b'isi n'uw'ijuru, tubona ko ari inyigisho z'isi zidashobora gukiza ndetse n'inyigisho z'ijuru. Ibyo nibyo mukara wa Kabayonga. Noneho mu baheburayo icyenda, turahera ku murongo wa cyenda, ari byo byashushanywaga ubwo bari kuvuga ihema ry'ibonaniro, byashushanyaga iby'iki gihe cya none. Ubwo abakurikiza amategeko yaryo batura amaturo bagatamba ibitambo bitakibasha gutunganya rwose umutima w'ubituro. Ni avuze ihema ry'ibonaniro ngo ariryo rishushanya iby'iki gihe ari kuvuga n'ibya rindi ryaje ari byo Yesu Kristo. Ngo ubwo abakurikiza amategeko yaryo ngo batamba ibitambo bagatura n'amaturo, ariko ntibishobora kugira ubwo bikiza umutima, ntago bigera. Kuko ni nabivuze, ni inyigisho z'isi zikora mu mubiri, zishobora gutunganya umubiri. Twarabibonye mu Baheburayo ko ivu ry'inka yiriza, iyo bimijagiye ku muntu umubiri urahumanuka. Bishobora gukora mu mubiri, ariko ntibishobora gukora mu mutima. Rero izo ibyo iby'umutima byeza umutima, bikora mu mutima, bihembura umutima, bikiza umutima, ni ijuru gusa. Rero biba bisaba ko tureba wa wundi wavuye mu ijuru. Ku murongo wa cumi haravuga ngo kuko ibyo hamwe n'ibibwiriza ibyo kurya no kunywa kuko ibyo hamwe n'ibibwiriza ibyo kurya no kunywa no kwiyibiza no kujabika by'uburyo bwinshi no kujabika intoki byo mu buryo bwinshi ari amategeko yo mu buryo bw'abantu gusa. Ni amategeko ntagafata dimansiyo y'umwuka, ni amategeko yo mu buryo bw'abantu gusa. Yategetswe kugeza igihe cyo gutunganywa. Igihe cyo gutunganywa ni icya Yesu Kristo. Rero ab'isi n'iby'isi bavuga ibi byo kurya, ibyo kunywa, ibyo kujabika intoki, ibyo kujya gute, bya bindi byose. Ariko ngo ibyo hamwe n'aya mategeko y'ihema ry'ibonaniro, bumva ko bigarutse ari bibiri. Amategeko y'ihema ry'ibonaniro ari icumi ndetse n'andi. Ibyo ngo byategetswe kugeza igihe cyo gutunganywa rwose, aricyo gihe ya mesaje y'umuntu uvuye mu ijuru yaje ikaza gukora mu mutima no guhembura umutima, aho bya bindi bya mbere bitageraga. Bya bindi ngo yari amategeko yo mu buryo bw'abantu gusa, mu buryo bw'abantu gusa. Ashobora kubwira umubiri ngo ntugasambane, nyamara mu mutima birimo. Ashobora kubwira umuntu ngo ntukibe, nyamara mu mutima ari igisambo. Nyine aho mu mutima hakora gusa iyo mesaje y'uwo muntu waturutse mu ijuru. Amen, Imana ishimwe cyane. Noneho umukara wa Kabayonga ni uko umeze, uvuga ko Yesu ari Imana yaje mu isi kugira ngo ibashishe abantu kubahiriza cyangwa se kugendera kuri sitandadi z'ijuru, kuko amategeko yo mu buryo bw'abantu ntago yashoboraga gutunganya imitima ngo igere ku kigero cy'Imana. Byasabye rero ko Imana ubwayo ari iza ifata ya mitima iyigeza ku kigero cyayo, aribyo bita kuzuranwa na Yesu Kristo, ariyo mesaje ya Yohana yavugaga. Ni nayo mpamvu mubona twibanze cyane mu rwandiko, mu butumwa bwiza bwa Yohana. Rero umukara wa Kabayonga uvuga ko Yesu ari Imana ijana ku ijana. Yesu ni Imana. Noneho muri Yohana rimwe cumi na kane haravuga ngo jambo yabaye umuntu abana natwe, tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'ikinege wa se. Hakavuga ngo muri yuzuye ubuntu n'ukuri, yaraje abana natwe, turamureba, tubona ubwiza bwe bwasaga n'ubw'umwana w'ikinege wa se. Ni umwana umwe rukumbi, umwana w'ikinege wa se. Ariko ngo yari muri we ababashaga kugira amaso y'umwuka bakamureba, babonaga ngo muri we harimo ubuntu kandi n'ukuri. Ukuri ni yari apakiye yuzuwemo ubuntu, grace, yari yuzuwemo ubuntu n'ukuri. Icyo Bibiliya yita ubuntu, icyo yita grace, ni ukubaho kw'Imana mu muntu. Niyo mpamvu urugero rw'ubuntu ruratandukana, Pawulo yarabivuze. Urugero Imana iba mu bantu ruratandukana na nyuma yo kwizera.
ubuntu buri muri njye sibwo bushobora kuba buri muri wowe. Si uko Imana itaduhaye ku kigero kingana, ahubwo uburyo bwo kubwakira buratandukana. Niyo mpamvu rero Yohana yavuze ngo we Yesu yari yuzuye ubuntu, yari yuzuye ubuntu, yari yuzuye ubuntu n'ukuri, byari byuzuye muri we. Abakolosayi 1:19 aravuga ngo kuko Imana yashimye ko kuzura kwayo kose kuba muri we, itisigaje habe na gato yisigarije, ngo ishima ko kuzura kwayo kose kwari kuri muri Kristo Yesu. Agenda i Nazareti, avukira i Nazareti, aca i Kaperinawumu, ajya i Dekapoli, yirukana abadayimoni mu bwato. Imana mu buryo buri furu, mu buryo bwuzuye, yari yicaye muri Yesu, yari iri muri we. None umva ibitangaje, Yohana 1:19 havuga ngo kandi ibimwuzuye byose nibyo twahawe. Ibimwuzuye nibyo twahawe. Ibimwuzuye ni ibiki? Ni Imana. Kuko twabonye ko mu Bakolosayi havuga ngo yari Imana yashimye ko kuzura kwayo kose kuba muri Kristo. Noneho Yohana ahise avuga ngo ibimwuzuye byose nibyo twahawe, ni ubuntu bukurikira ubundi. Abuze uko bivuga Yohana avuga ngo ni ubuntu bugeretse hejuru y'ubundi buntu bugeretse bugeretse hejuru y'ubundi buntu. Rero Yesu umukara wa Kabayonga uvuga ko Yesu yavuye mu ijuru akaza ari Imana, afite natire y'ubumana kandi aje kubugaba. Amen. Aje kubutanga. Nicyo umukara wa Kabayonga uvuga. Yesu yari Imana yuzuye ubumana kandi yaraje gutanga ubumana. Kuko ibimwuzuye nibyo twahawe, ni ubuntu bukurikira ubundi. Ntangazwa n'abantu bakininga izindi mpano kuri Yesu ngo Mana ngo no, ikintu Imana yari ifite yagombaga gutanga yaragitanze, yararangije. Imana kado yari dufite yarangize kuyitanga, ni Kristo wuzuyeyo kugira ngo natwe atwuzuze Imana. Iyo Mofeso ndumva ari 4 iyo Pawulo avuga ngo mwuzuzwe kugera ku kigero cy'igihagararo cya Kristo Yesu. Mbega kuba ari ukuzura nyine ubumana ukagera ku kigero Kristo yari yuzuyemo ubumana, natwe tuba tugomba kuzuzwa kugera ku kigero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo Yesu. Ni nabyo Pawulo yabwiye Timoteo ndumva ari mu rwandiko rwa 2:13-16 amubwira ngo kugira ngo 17 kugira ngo umuntu w'Imana aba ashyitse rwose afite ibimukwiriye byose. Uko gushyika ni uko umaze kuzuramo Imana. Rero Yesu yari Imana aza kuturaga ubumana. Biri mu ba ndumva ari Abaheburayo 9:9 havuga ngo iyi sezerano cyangwa se kuraga, isezerano ryo kuraga risohozwa gusa n'urupfu rwa nyiraryo uwaritanze. Ujuragwa iyo uwakuraze yapfuye. Ni nako Yesu amaze gupfa, tuzabibona nitwigira indi bara. Yesu amaze gupfa mu buryo bw'umubiri yararaze, yaraturaze. Isezerano ryo kuraga ryahise risohora. Aturaga iki? Yaturaze ibimwuzuye ari bwo bumana. Igihe Yesu yapfaga yararaze, araraga. Niyo turabaraganwa, nibivuga turabaraganwa na Kristo. Yesu igihe yapfaga yaraturaze, aturaga ubumana, aturaga umurage. Ngo niko Pawulo abwiye Abakolosayi ngo twarazwe umurage wo mu mucyo. Ubumana twahawe Imana kizi gatura muri twebwe, ikagendana natwe, igakorana natwe. Nuko nuwo mukara wa Kabayonga ni iryo juru. Twabonye ko hari abantu b'isi hakaba n'umwe w'ijuru. Tukwiye kureka kuyoboka b'isi tukayoboka gusa uw'ijuru. Twabonye ko hari inyigisho z'isi ni nyinshi, inyigisho z'isi hari iby'abantu bihimbira, ariko icyo twagaragaje hano muri Bibiliya cyane ni amategeko ya Mose. Kuko twavuze Bibiliya yatubwiye ngo ayo yategetswe mu buryo bw'abantu, yarayo mu buryo bw'abantu, mubyumve gutyo, yarayo mu buryo bw'abantu, akora mu bantu. Ariko twabonye ko hari indi nyigisho
z'ijuru arizo noneho zivana umuntu mu buryo bw'abantu zikamushyira mu buryo bw'ubumana zikamushyira mu buryo bw'Imana zikamushyira ku kigero cy'ubu ku gihagararo cy'Imana zikamushyira ku gihagararo cy'Imana kandi tubona ko na Yesu yaje mu isi yuzuye ubumana kugira ngo arage ubumana cyangwa se kugira ngo abutange abamwemeye bose bakizera izina ry'abahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana abo ntibabyawe n'ubushake bw'umuntu abo ntibabyawe n'ubushake bw'umugabo abo ntibabyawe n'amaraso ahubwo babyawe n'Imana abo bantu bafite Imana muri bo bafite Imana muri bo Yesu avuga ngo nzazaho muri njyewe na data n'umwuka wera tuzazaho muri abo si abantu basanzwe kuko bakiriye indi nyigisho bakiriye mesaje ivuye mu ijuru yatanzwe n'umuntu umwe gusa wavuyeyo ari we Yesu Kristo ubwo butumwa rero bwabahinduye kuba abana b'Imana bagira kamere bagira natire y'Imana muri bo rero bene data tuve ku bindi kubibwiriza by'ibyo kurya n'ibyo kunywa n'iby'iki byose ahubwo dusingire ikimana itanga aricyo Yesu Kristo dusingire umutsima wavuye mu ijuru reka dusome abakolosayi ibice bibiri turahera ku murongo wa 16 duhere ku murongo wa 14 avuga ngo igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga ikarudukuzaho kurubamba ku musaraba kandi maze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi ibahemura ku mugaragaro ibivuga hejuru ku bw'umusaraba nuko rero niba ibyo bintu byarabayeho by'umusaraba Kristo Yesu agapfa ntihakagire ubacira urubanza ku bw'ibyo murya cyangwa ibyo munywa cyangwa ku bw'iminsi mikuru cyangwa ku bwo kuziririza imboneko z'ukwezi cyangwa amasabato kuko ibyo ari igicucu kibizaba ibyo bya bindi by'umubiri twasanyigisho z'umubiri byari igicucu kibizaba ngo naho umubiri wabyo cyangwa se kubaho kwabyo cyangwa se ubuzima bwabyo bufitwe na Yesu Kristo rero tukwiye inyigisho z'isi Yohana yavuze ati nanjye ibyo nigisha ndabizi kuko ndi uw'isi n'iby'isi mushaka uwavuye mu ijuru abaha ibivuye mu ijuru Yohana na bene wabo babatambyi n'abake bigishaga iby'isi by'igicucu kibizaba ariko Yesu aje avuye mu ijuru azana umubiri azana ubuzima bwabyo azana ubuzima bwabyo twikomereze ntihakagira umuntu wapfutse ubavutse ingurano zanyu azibavukishije kwihindura nk'uwicisha bugufi no gusenga abamarayika akiterera mu byo atazi ateye kwihimbariza ubusa n'ubwenge bwa kamere ye inyigisho za kamere niyifatanye na wa mutwe ari wo umubiri wose uvanaho gukura kwawo gutangwa n'Imana umutwe ni Yesu umubiri ni itorero rero iyo wifatanije n'umutwe gukura k'umubiri kuva ku mutwe ibyo Pawulo ashatse kuvuga hano ariko ngo bigatangwa n'Imana ugatungwa n'iby'ingingo n'imitsi bitanga ugateranywa neza nabyo nuko rero niba mwarapfanye na Kristo mukaba mwarapfuye ku migenzereze ya mbere y'iby'isi n'iki gituma mwemera kuyoboka amategeko y'imihango nk'aho mukiri abizi hari imiti hari ibintu Yesu hari ibintu by'amategeko y'imihango biba birebana n'umubiri iyo uri mu mubiri uba wumva ari ibyo ni nabyo bifata umubiri nyine byigisha umubiri ariko Pawulo avuze ngo niba mwarapfuye mukaba muri kuri nivo y'umwuka ya mategeko y'iby'imihango ntago mwari mukwiye ntagakira yanyu kuko mwebwe mugeze ku rwego rwo gufata inyigisho z'umwuka wishurirwa ibintu by'umwuka ngo nuko rero niba mwarapfanye na Kristo mukaba mwarapfuye ku migenzereze ya mbere y'iby'isi niki gituma mwemera kuyoboka amategeko y'imihango nk'aho mukiri abizi ngo ntugafateho ntugasogogereho ntugakoreho kandi ibyo byose biba biheze iyo biriwe mugakurikiza amategeko n'inyigisho by'abantu niko koko ibyo bisa naho ari iby'ubwenge kugira ngo abantu bihimbire uburyo bwo gusenga bigire nk'abicisha bugufi bigomwe iby'umubiri nyamara nta mumaro bigira na hato wo kurwanya irari ry'umubiri izi nyigisho z'abantu zigerageza gutuma umubiri umera neza kugwifata neza mu mubiri ibyo ngibyo ushobora kubikurukana bibasha ariko ngo nta mumaro biba bifite mu kurwanya irari rya kamera
kuko iryo rari rya kamere rirwanywa gusa n'inyigisho z'umuntu wavuye mu ijuru ari we Yesu Kristo, ari bwo butumwa bwiza, nibwo buhangana na kamere bukarandura bugajugunya. Ariko ubundi ibindi byose twakora, inyigisho, impuguro wafata rwose pe nushaka baguhugure gute, ni mu buryo bw'umubiri ntago birwanya kamere, kandi kamere ni umwuka, ihangana n'undi mwuka wera ari wo Yesu Kristo uza ukayirandura. Nta kindi rero nibyo nashaka kuvuga uyu munsi ku mukara wa Kabayonga, nuko Yesu yaje ari Imana kandi niwe wenyine, kuko ari Imana niwe ushobora gukiza abantu, niwe agakiza kabonerwa. Naho inyigisho z'umubiri ntizishoboka, nta nicyo zamara, n'abazifashe bose ntacyo zabamariye. Tugomba gutumbira Yesu Kristo wenyine, niwe ufite imbaraga, kuko ari Imana niwe ushobora gukiza abantu ibyaha bya kamere, niwe ushobora gukiza abantu kamere, niwe ushobora gushyira abantu ku rwego rw'Imana, kuko we ari Imana. Naho iby'umubiri byose ntabwo byashobokaga. Rero murakoze, Imana ibahe umugisha, dukomeze gutumbira Kristo, dukomeze kumva, dukomeze gukurira muri Kristo. Niko Pawulo yabivuze hano, ngo umutwe, umubiri ukura gukura ku mutwe. Pawulo yanabibwiye, ndumva ari Abefeso, avuga ngo kuri uwo niho umubiri ukura gukura kwawo. Kuri umubiri yabwiye Abakolosayi Pawulo, avuga ngo mwubakwe kuri we mushoreye imizi muri Yesu. Mureke dukomeze turebe gusa, dusenge, duhishurirwe, tumenye Yesu Kristo niwe uzadukiza, kuko ari we Mana yavuye ku Mana. Murakoze Imana. Ufite amagambo meza y'ubugingo.